Urabizi ngo byakwinspira abantu, ngo harya nakora akazi Tukanaguhindurira ntabwo ubuzima. nakavuga. Ngo njyewe sister wanjye, ngo grande sœur yambujije kuvuga ko nkora mu rugo, rero ntabwo najya ko. Ndi kumwe na mama turaseka. Wowe na mama, uriya mukobwa nyine w'imbogo. Sinzi umuntu ambwiye ngo afite ibirozi, kuko yamwe amwe ati rero ati ntabwo mwiyumvamo, sinanamukunda, ariko ndi kujya muri dushe ngavuga ngo dore imbogo, dore imbogo, ndi kwiyogera ntabwo byeri ngo dore imbogo byawe. None se nyaravukiye iki nyine ku iyi si? Wifuza nyine kuzasiga ukoze iki ku isi? Amabara yose ashoboka, ese hari ibara ntarakora? Cyakoze nsigaje kuryamana n'umuntu duhuje igitsina gusa, niko gakoryo nsigaje mu mabara yose abaho, niko gakoryo dumba ndusha. Ese kada, ibi bintu ntabwo bishobora kuzakugaruka? Bikangaruka gute? N'uba umugabo. Ubona nzapfa mbaye umugabo, nari umugabo wamvamo.